uvuye muri quartier umazemo imyaka 10 kandi ari quartier y'ababandi. This season should be a season of examining yourself, that if you're in a residential area you are in, you have spent there 10 years, but it's full of bandits. Dukwiye kwisuzuma tukibaza ngo ariko kuki sikirayi kiri hano kandi yuzengurutse hano nijoro usanga indaya, usanga basinze, usanga batagifite ubuzima bagenda biyongera. Aho Yesu ageze abadayimoni bamenya ko hari izindi mbaraga zahageze. We should examine. This is the heart of Jesus. Uzi impamvu? Do you know why? Bari abantu bose tubona tukabacaho ukavuga atari ko mana aka gace kamaze kuzura mu indaya we uzi ko umuntu atakibona hanyura. You know, like in the neighborhoods where we pass by and then say that this area is filled with prostitutes, no one can even get where to step. Buri muntu wese muri bo Yesu yaramwishuriye. Jesus paid it all to those. Yesu yaramwishuriye. Jesus paid it all to kandi yavuze ngo muri umucyo nuko ashaka gufatanya nawe kugira ngo uwo muntu tumuzane mu bwami bwa data. That is in the image of God. Mu maso ya Yesu Kristo, in the image of Christ, n'amaso amurika yamurika muri twebwe bikaduhesha kumenya Imana. These are the eyes that can light to us and gives us to know God. Yamurika muri twebwe imbere hakabamo umucyo w'ubugingo bw'iteka. It can illuminate within us and there comes eternal life. Muri twebwe umwijima urahunga. When it lightens, he lightens in us, darkness ceases. Na niyo mpamvu nta bundi buryo bwo kuvana abantu mu mwijima keretse kubegereza Kristo. That is how there is no any other way of bringing people out of darkness rather than drawing them closer to Jesus. Na niyo mpamvu ari byiza kabashumba tumenyesha abantu Kristo kurenza uko tubamenyesha twebwe ubwacu. That is why we, the pastors, we ought to tell people about Christ more than telling them about ourselves. Because if it was not for the case of Christ, we cannot light. But the way we get closer to God, the glory of His gospel reveals the Christ image in us. Ask them, please kneel down so that we pray for you. A big number is for those who first think at least 7 times. Because firstly they said that I am a chief tax collector. They think that they are rich. They will think about their name. Ariko Zakayo ntabwo yatinze kuri ibyo yari afite inyota yo kubona Yesu. But Zacchaeus did not pay attention to all this, but he rather had a thirstness to see Jesus. Nuko Yesu ahantu hose ageze ari umuntu umushaka arabimenya. And then another thing is that anytime Jesus would come in a place where someone yearned to see him, Jesus would know it. Yesu ageze munsi ya cya giti. When Jesus came under the tree, ntabwo ari Zakayo wamuhamagaye. It's not Zacchaeus who called Jesus. Ahubwo Yesu yarebye hejuru. But Jesus looked up. Mu bintu nakundiye Yesu nubwo ari umwami, ni umwami kubwo gushaka abantu wareba no hejuru. What I loved about Jesus, yes, he's a king to seek people, but who can also look up in the ikindi nkundira Yesu nuko abantu bose arabazi n'amazina yabo. But another thing I love about Jesus is that he knows all people in the names. Ntabwo arebye mu giti ngo avuge ngo yewe muntu, ahubwo yaravuze ngo Zakayo. He did not see in the tree and say so and so come down, but he called in the name Zacchaeus. Atururuka kuko uyu munsi ndarari wawe. Come down because tonight I shall spend a night in your home. Yabonye inyota ya Zakayo kurira igiti. He saw the thirstiness, the passion of Zacchaeus. Abona ntakwiye kumureba gusa. And he could not only look at him. Abona akwiye no kugera mu rugo rwe. But he also wanted to stay in his home. Ageze mu rugo rwe, when he came to his home, ibintu bikubwira ko umucyo wageze mu buzima bwawe. What shows that the light has come in your home? Utangira kukwereka ibibi byawe. It begins to show the bad things. Ntabwo Yesu yabwiye Zakayo, ti Zakayo warambuye, Zakayo wakoze ibingibi, ariko uyu mucyo wageze iwawe. Jesus did not tell Zacchaeus that you have cheated, you have taken things, you have robbed things, but when the light comes to your home, it will never cause you to remain the same. Immediately Zacchaeus himself told Jesus. He said that even though you have come to my home, get to know that I have grumbled people.
get to know that I have betrayed people. atari kubwo hageze iwanjye ndahindutse. But though I cheated, but tonight I'm going to kubera ko change. twavuze ngo uyu mucyo iyo umuritse umwijima urahunga. We said earlier that when the light comes, the darkness ceases. ariko umva umutima w'abantu abari bari hanze bo ntabwo bazi akazi k'umucyo bari kuvuga ngo bigenze gute ngajye mu munyabyaha. Now imagine what the heart of people, those who are outside, they began grumbling and saying that how dare can the light come to a sinner? ariko Yesu akaza arimo ari gukiza. But Jesus was giving salvation to them. ndasengera itorero ngo rihaguruke kuko Yesu adukeneye ahantu hose abantu bari mu mwijima kugira ngo tumurikire iyi si. I pray that the church should rise because Jesus needs us to illuminate to the world. ndashaka gusoreza ku kintu kimwe I want to conclude by one thing, kandi iki kintu kiri mu mbaraga z'umucyo. and then this is engraved in the power of the light. iki ni n'ubutumwa itorero Yesu ashaka ko twumva. This is the gospel Jesus wants us to hear. ni ugutsinda umwuka imitekerereze itubwira ngo twarujuje. It is to defeat the mindset that causes us to settle. enough mentality. Kumva yuko tugeze ahahagije. umwuka utubwira ngo ndibona ko tumaze kuzura. The spirit that tells us that we are already settled, we are enough. Yesu ari kubwira abantu bakeya bakiri mu mujyi umwe ndetse w'icyaro ariko avuga ati mwebwe muri umucyo w'isi yose. And when he says that you're the light, it's because he wants you to partner with him and we bring that person to ariko the kingdom of ikibazo God. nuko wumva ubaye annoyed wo wumva agukabirije naho kumusengera aho gukimuka muri yo quartier bati ngiye gushaka ahantu runo rusaku butari. But the issue is that you get pissed off, you get annoyed, you feel agitated, and then you say, I would rather shift and go to another neighborhood. umwami Yesu muri iyi minsi twitegura kwizihiza imyaka 20 n'imyaka yindi dutangiye aduhishurire kandi aduha umutima we. May Jesus give us his heart in these 20 years we have been in, and for the rest of the time we are beginning afresh. aduha umutima we. May he give us his heart. haracyari byinshi ashaka kuduha. There are so many things he has in haracyari store byinshi for ashaka us. gukora mu buzima bwacu. He has so much in the store for our lives. ibintu byose twebwe tumaze kugira burya birabarika. It is numbered. Whatever we own, whatever we had, it can be numbered. ariko ibyo Yesu afite ntibibarika. But what Jesus has is uncountable. It's burya countless. n'imbaraga tumaze kugira ubwazo zirabarika. Even the strength and the power we have, it can ariko be Pawulo counted. aravuga ngo mu ishuri rw'imbaraga z'Imana zitagira akagero izi hamwebwe abizeye za zindi yakoresheje ubwo yazuraga Yesu Kristo mu bapfuye. But Paul said that so that you may receive and then you get a revelation of his power and the power that resurrected him from the dead. ndabasengera ngo iyi myaka mutangiye ibabera imyaka yo kwaguka yo kwiyongera kwaguka tukajya mu bwinshi tukagira no ku bandi ariko natwe abicaye tukamenya ko tukiri abana batangira dukeneye gukura dukeneye kwakira ibindi Yesu atubikiye. I pray for you that in the 20 years you're celebrating, may you get, I pray that you may increase in numbers, may you multiply. But for us who are seated here, let's get to know that we are young babies that are starting afresh. hari abantu ku bantu bakuriye mu cyaro murabyibuka ducana twa dutara tumeze nk'udutadowa. For those who grew up in up country, you know the lamps that we used to light in. Lanterns. kaba ari gato cyane. It's really small. kaba kamurika ahantu hato cyane. And it's bringing the light in a small space. ibintu bibabaje rero ni uburyo Yesu ari umucyo umarikira ijuru ryose ariko twebwe twamara kwakira umucyo ungana n'ako gatadowa tukakiziringaho tukavuga ngo harakeye we ntabwo haracya kubera ko hari ubundi bwiza Yesu ashaka ko twakira. It is absurd that if Jesus lights illuminates the whole heavens, but for us who are only lightening as a lantern, we think that is enough, yet there is enough space that we should take the light to. kandi iyo tuvuze kwakira uyu mucyo kwakira Yesu ni ukwakira ibiva mu ijuru. And when it's said to receive Jesus, to receive the light, is to receive what comes from heaven. ni ukwakira ibintu busanzwe bidakorerwa hano mu isi.
It's to receive the divine, what does not happen here on earth. Nukwakira ibintu isi datunze. It is to receive what the earth does not hold. Nukwakira ibintu isi taduha. It is to receive what the earth cannot give us. Nukwakira umunezero utaba mwisi. It is to receive the joy that we cannot get from the Nukwakira world. amahoro ubusanzwe ubwacu tutakibonera. It is to receive the peace that one of a kind that we cannot give to ourselves. Nukwakira imigisha iri mu bumana. It is to receive the divine blessings. Na niyo mpamvu Pawulo yandikira Abefeso mu gice cya mbere ababwira ngo erega Imana yafashe imigisha yose yo mu buryo bw'umwuka yishira muri Yesu irangishira muduha. That is why when Paul was authoring to Ephesians, he said that he took all the blessings of the Lord and he placed them in the Lord Jesus and he gave him to us. Kwakira Yesu rero nukwakira imigisha yose yo mu buryo bw'Imana. To receive Jesus is to receive all the divine Yo blessings. twakira imigisha yo mu buryo bw'Imana twakira umucyo mwinshi w'itangaza. Anytime we receive the blessings of the Lord or the light of the Lord, we are Yo receiving mpamvu a great sengera light. abagabo bari hano ngo mwakire uyu mucyo wa Kristo kuko azamurikira ingo zanyu. That is why I pray to the men who are here to receive the light, because Jesus is going to lighten to the world. Azamurikira imiryango yanyu. He will lighten to your families. Azamurikira abana banyu. He will illuminate your children. Azamurikira ubuzima bwanyu. He will illuminate your lives. Ariko ndasoza mbabwira ngo hari ibyo mu ijuru dukwiye kwakira muri uwo mucyo. But I conclude, I say that there are heavenly things we ought to receive from that Uyu light. mucyo uko tugenda tuwakira bigenda byiyongera. The way we receive the light, it continually increases. Bigenda byiyongera. It increases and multiplies. Umunezero wacu uriyongera. The joy overflows. Niyo mpamvu Dawidi avuga ngo bagenda bagwiza imbaraga. That is why David says that they renew their strength. Ibyiringiro byacu biriyongera. Our hope also Urukundo renews. rwacu ruriyongera. Our love also gets to be renewed. Ishyaka ryo kuvuga ubutumwa bwiza ririyongera. The zeal and the passion to speak the gospel increases as well. Ishyaka ryo kwitanga ku bwa bene data ririyongera. The passion to sacrifice, to serve others Kubera increases. ko ibyo Yesu akora ntabwo ari uguteranya ahubwo igihe cyose agenda kuba ibyo aduha. Because what Jesus does, he does not add, he doesn't do a summation, he rather multiplies. Ariko uyu mwuka wo kumva ko twagezeyo umeze nk'uburyo umuntu ajya kuvoma mu nyanja akagenda atwaye ikivomesho kingana n'aka gakarito yacyuzuza yakikorera akavuga ngo narujuje. But the spirit, the mindset of being in a comfort zone, thinking that it's enough, it can be compared to a person who goes to a river or a lake, carries a small pot, and then after fetching the water, you think it Haracyari is full. byinshi byo kuvoma muri Yesu. There are so Burya many ikibazo things to fetch. nuko wagiye utwaye akantu gato. There's so many things to fetch from Jesus. The issue is that you took a small can. Iyi myaka mutangiye ndagusengera ngo nawe wakire ubwiza bwinshi biri mu rukundo rwa Kristo. I pray for you for the new season that you are being ushered in, for you also to receive the good things from the glory of the Petero Lord. aravuga mu rwandiko rwe rwa kabiri igice cya mbere. 2 Peter chapter 1 verses 2. Aravuga ngo ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose. So that you may be encouraged in all. Kwizera mukongereho ingeso nziza. May you add, on top of faith, add on the kindness, Ingeso good deeds. nziza muzongereho kumenya. Add on understanding, Kumenya mukongereho kwirinda. and may you also understand Kwirinda self-restraint. mukongereho kwihangana. May you add on perseverance, Kwihangana mukongereho kubaha Imana. and then you add reverence to God, Kubaha Imana mukongereho gukunda bene data. and then also loving one Gukunda another, bene data mukongereho urukundo. and also add love to that. Kuko ibyo niba muri mwe bikabagwiramo Because if all these abide in you, bizatuma mutaba abanyabute you shall not be weak and meek, cyangwa ingumba ku byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. or barren to know the things of our Lord Jesus Kandi Christ. rero utagira ibyo aba ari impumyi. And he who does not have all the above is Ireba blind, ibiri hafi gusa. the one who sees what is near, Akibagirwa yuko yejejwe ibyaha bye bya kera. and they forget that they were cleansed by the former Nicyo sins. gituma bene data mukwiriye kurushaho kugira umwete That is why you ought to be vigorous. wo gukomeza. From verses 4. Ijambo ry'Imana rivuga ngo muri we harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima ariko umwijima
ntiwawumenya. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana, uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Icyakora uwo siwe mucyo, ahubwo niwe wahamije ibyawo. Uwo mucyo niwe mucyo nyakuri, kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenya. Yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Jambo uwo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Umurongo wa 16 bavuga ngo kandi ibimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese n'ubuntu bukurikira ubundi buvuge ngo amen. Kandi muri ubwo butumwa mu bice 8, let's again read in chapter 8 of the same book, umurongo wa 12 verses 12. Yesu yongera kubabwira ati, nijye mucyo w'isi, unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato, ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo. Unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato, ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo. Whoever who follows me won't walk in darkness, but will have the light of life. Mbere yuko nsoma umurongo umwe muyo Bishop yasomye n'ubundi, before I take the reading of another scripture among which Bishop read, Matayo ibice 17, Matthew chapter 17, umurongo wa 2, verses 2. Ahindukirwa imbere yabo, mu maso he harabagirana nk'izuba, imyenda ye yera nk'umucyo. Maze Mose na Eliya barabonekera bavugana nawe. Petero abwira Yesu ati, mwami, ni byiza ubwo turi hano, nushaka ndaca ingando 3 hano, imwe yawe, indi ya Mose, indi ya Eliya. Yesu ashimwe cyane. Praise be to God. Twasomye muri Matayo ibice 5. We read in Matthew chapter 5. N'intego y'iki giterane cyose. The theme of the entire conference. Umurongo wa 14, mu mucyo w'isi. Verses 14, that you are the light of the Umudugudu world. watswe ku mpinga y'umusozi, mubasha kwihisha. A city on top of a hill can't be hidden. Ntabakongeza itabaza baritwikiriza intonga, Neither do people light a lamp and put it under ahubwo a barishyira ku basket. gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose. Instead, they put it on top of a lampstand. Abari ku mucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu, And in the same way, let your light shine before kugira people, ngo babone imirimo yanyu myiza, so they can see the good things you do bahere ko bahimbaze Se wo mu ijuru. and praise your Father who is Amen. in heaven. Amen. Nongeye kubasuhuza. Yesu ashimwe cyane. I greet you again. Praise Jesus. Nkuko bababwiye, amazina yanjye ni Isayi Ndayizeye. As they told you, I'm by names of Isayi Ndayizeye. Ndi umushumba mukuru w'itorero rya ADEPR, I'm the senior pastor of ADEPR churches. ariko ndi n'umugabo wa Rachel. But I'm also, he's the husband to Rachel. Kandi Imana yaduha umugisha wo kugira abana. God has blessed them with children, Dufite abahungu 2 n'abakobwa 2. with 2 boys and 2 girls. Impamvu tutazanye uyu munsi nabo bari bafite igiterane bari buririmbemo. The reason as why they did not accompany us, they had also connection to minister while singing. Ndashaka gushimira umushumba mukuru Fidel I want to appreciate the senior pastor Bishop Fidel kudutumira muri iki giterane. to invite us to this connection. Umunsi ya twavuganye antumira, The day while we were chatting, while invited me, twari dufite gahunda nyinshi cyane uyu munsi. we had a compacted program today, Nyinshi cyane. big schedule. Ariko tuvuganye numva Imana imbwiye ko nkwiye kuza hano. But while we were speaking, the Lord confirmed to me that I had to come. Izindi gahunda zari zisigaye tuzoherezamo abandi. And then we delegated other people in those schedules. Intego dufite rero uyu munsi ndetse na kino cyumweru, Our purpose of the theme and our purpose of the connection the entire week,
nk'itorero rikwizihiza imyaka 20 as the church that is celebrating 20 years, nk'itorero rimaze iminsi 21 mu masengesho, as the church that has been in 21 days of praying and fasting, nk'itorero ry'abagabo n'abagore bahamagawe na Kristo bari imbere ye uyu mugoroba, as the church that has men and women who were called by Christ and tonight they are gathered before him. ni ijambo Yesu yabwiye abantu batari bitangaza nkamwe. This is the word that Jesus told to people who are not amazing as you are. Yaribwiye abantu batari bafite amateka akomeye nkayo mufite. Jesus addressed to these people and they had no the great history as you have. Arababwira ngo muri umucyo w'isi. And he said that you are the light of the world. Muri umucyo w'isi. You are the light of the world. Uyu mugoroba turi buze kuganira ku mutima wa Yesu. Tonight we are going to be speaking about the heart of Jesus. Turaza kuvuga kuri Yesu bwe. We are going to speak about Jesus himself. Buriya ni byiza kumenya iyo avuze ngo muri umucyo w'isi. It is good to know when he says that you are the light of the world. No kumenya ko udashobora kwaka utari kumwe na Yesu. It implies that you cannot illuminate minus Jesus. Ku bantu bamenyereye iby'amatara yo ku muhanda, for those who are accustomed with the street lights, hari amatara bita utugarura rumuri. There are light that brings the X-rays. Baita reflectors. The reflectors, thank you. Iyo uyanyuzeho, when you pass by the reflectors, ari nijoro, during night, ubona ari kwaka, you see them portraying light. Ariko ubusanzwe ubwayo ntiyaka. But normally they don't have light. Ariko uyamuritsemo, but when you shine to them, yifitemo ububasha bwakira rwa rumuri, they have the capacity to receive the light, naye agakwiza rwa rumuri, and then they reflect the light. Ku buryo iyo uhora uyamurikamo ugira ngo ngaraka. Because anytime you bypass, you think that they have light. Ariko uko urumuri rujya kure yayo, but the moment the light goes far from them, niko ya matara agenda zima. They become dim. Niko agenda zima. They become dim. Kuko ubusanzwe nta murika. Because normally they don't light. Ubusanzwe nta rumuri rwayo agira. Because they don't have natural light. Ariko kumurika kwayo biterwa n'ibindi bimuritsemo. But their reflection is a source of what it has illuminated. Uyu mugoroba rero turashaka kongera kugaruka kubwira itorero. Tonight we want to address the church. Ko nubwo Yesu ari kutubwira ngo muri umucyo w'isi. Even though Jesus is saying that you are the light of the world. Ariko ni byiza kumenya ngo ninde umurika muri twe. But it is inevitable to know who is illuminating us. Yaravuze muri Yohana ibice 15. He said in John chapter 15, murongo wa 5, verses 5. Avuga ngo ninge muzabibu namwe muri amashami. He says that I am the true vine and you're the branches. Uguma muri nge nanye nkaguma muri we. If you remain in me and I in you, uwo niwe wera imbuto nyinshi. Then you will produce much fruit. Kuko ntacyo mubasha gukora mutamfite. Without me you can't do anything. Imbuto twera, the fruits that we bear, ntabwo arizo twishakamo. It's not what we yewe n'inshingano zacu burya sizo kwera imbuto. And even our responsibilities are not inshingano zacu nizo kuguma muri Yesu. Our responsibility is to abide in Jesus. Kuko imbuto twera ni igisobanuro cy'ubuzima tubanamo na Yesu. Because the fruits that we bear is a meaning of the life we live with Jesus. Ubundi bw'umukristo wera imbuto ataba muri Yesu. A believer who bears fruit before being in Christ, izo nizo yiteraho. Those are the fruits that are only leading from within. Why it will show you that these are from within them. When the sun shines, they will dry. But the fruits that we bear, since we have abided in Jesus, ni imbuto ziterwa n'ibyo Yesu ashyira mu buzima bwacu. These are the cause of what Jesus plants in us. Iki gice rero kiratwereka isano dukwiye kugirana na Yesu. This scripture shows us the relationship we should have with Jesus. Isano dukwiye kugirana nawe umunsi ku wundi. The relationship we should have with Jesus day by day. Ku buryo iryo sano ubwaryo rituma dutangira kumurika. Hence this relationship will cause us to illuminate. Buri mwana wese mu bo dufite,
in every child among our children, iyo murebye mbona dufitanye isano. Anytime I look at them, I see that we are related. kandi namureba nkabona afitanye isano na mama we. And if I gaze so much, I see that they are related to their mother. hari n'igihe akora akantu nkibuka mu myaka nanjye ni mutoya nkibuka ngakora. And then sometimes they do something and I recall at my same age doing the same hakaba thing. n'igihe bajya kumuhana nkabwo atawe ni mumureke. And then when they want to punish them, I say, leave them alone. kugira ngo Jasi ase nanjye rero ntabwo bisaba ko tubikora kuko isano dufitanye ubwaryo rituma asa nanjye. For my son to look like me or to imitate me, we should not fabricate because there is a relationship that bonds us. niyo mpamvu ari byiza ko tubanza kumenya Yesu. That is why it is inevitable to first know Jesus. kugira ngo tumenye uwo Yesu atugira. And then we know who Jesus makes us to be. buriya Imana yahaye umuntu yaremye ubwenge bwatuma yiga akamenya ibintu bitandukanye. God gave the human being the wisdom to learn and get to know so many kandi things. koko abantu bariga ugasanga umuntu yaminuje mu kumenya isanzure. And then you find like people have studied and they have mastered to know universe or the umuntu science. ugasanga yageze ku rwego avumbura n'ibiri mu nda y'isi. And then you find people have done research even beneath the earth. umuntu akagera ku rwego agusobanurira uburyo umwana akura ari mu nda ya mama we. And then people come to the extent they explain how a zygote comes and an embryo, a child grows in the womb. ariko igitangaje But the umuntu amazing nicyo thing- kiremwa kigira intege nke zo kwimenya. But the amazing thing is the human nature is weak to know, to identify itself. umuntu nicyo kiremwa kigira intege nke mu gushaka kwisobanukirwa. A human being is weak to know or to identify themselves. na niyo mpamvu Yesu kugira ngo tumumenye And that is why for us to know Jesus, ashyiraho isano dufitanye. he places the relationship we have with kugira ngo him. tumumenye For us to know Jesus, ashyiraho uburyo kugira ngo atwihishurire. he places a way for him to have to give a kandi revelation. ni nacyo kiremwa cyahawe amabanga yo guhishurirwa ubwiru bw'Imana. And this is the creature that was given the secrets of revealing the mysteries and the revelation of nicyo God. kiremwa cyonyine Imana yaremye ikavuga ngo reka tumureme mu ishusho yacu ase natwe. It is the only creature when God was creating, say that let us create a man who has our own image. rero kumenya Imana To know God, ni ukwihishurirwa natwe ubwacu. it is to identify ourselves. gusobanukirwa Kristo Understanding Christ, ni ukumenya abo turibo natwe. perceiving Jesus is to understand ourselves. gusobanukirwa ububasha Yesu agira Perceiving the mighty and the power Jesus ni has. ukumenya ububasha Yesu yaduhaye. It is to know the power and the capability he gave us. Yohana yaranditse mu gice cya mbere John authored in chapter 1, aravuga ngo ibimwuzuye nibyo yaduhaye. and then he says that what is with him, if filled with him, that's what he gave us. ibyuzuye Yesu nibyo yaduhaye. What from his fullness we have all received. iyo avuze ngo muri umucyo w'isi When he says that you're the light of the world, niwe watangiye avuga ngo njyewe ndi umucyo w'isi. he began saying that I am the light of the world. kandi iyo avuze ngo ndi umucyo w'isi wakibaza uburyo umuntu umwe yamurikira isi. And when he says that I am the light of the world, you can imagine how one person can illuminate the whole world. ariko uyu Yesu amurikira ijuru ryose. But Jesus lights the whole heaven. ibyahishuriwe Yohana ibice 22 mu bice 22 biratubwira ngo nta joro rizabayo, nta bwire buzabayo, ntibazakenera ibindi bimurika, ntibazakenera izuba kuko uyu mwana w'Imana niwe uzabamurika. The revelation according to John chapter 22, it records and says that there shall not be light, neither shall there be day, because the Son of the Lord shall be the one illuminating. niba amurikira ijuru ryose. If he can light the whole heaven, kandi iyo ntekereje uburyo ijuru ringana, and when I imagine how big the heaven is, ubundi isi iri mu bintu bito. the world, the earth is amongst the small creations. kubera ko iyi si Imana yaravuze ngo haba ibirenge byayo gusa. Because the Lord says that the earth is the feet. ibwira Yesaya ishaka kumuhishurira uburyo ingana. When he wanted to reveal to Isaiah how big he is, mu bice 40 yaramubwiye ngo iyo ibasha kuyora amazi yo mu nyanja zose n'ibirimo byose ikoresheje urushyi rwayo gusa. he says that he can compile all the living creatures in the waters and all things on the world using only one hand. iramubwira ngo iyo nitegereje abantu bose shaka kureba uburyo bangana mbona bangana n'igitonyanga kimwe kiri mu kibindi.
Anytime I want to see how my people that I created they are and how big they are only like a drop in a pot. iyo ishaka gupima uburemere bw'abari mu isi abita bakomeye bose ikabashyira hamwe ngibona kuremera kwabo bameze nk'umukungugu uri ku munzani. When God wants to see how big and the great people they are, all those who are filled in the world, it's only like the dust on a weighing scale. Yesu rero uyu mwami uvuga ngo mu muco w'isi kandi uyu nguyu utubwira ngo nimunkurikira namwe muzamurikira isi yose niwe umurikira aho hantu hose datari. Jesus the King who says that he's the light to the world, and he tells us that if you follow me you shall also become the light of the world. He's the one who lights where God is. Yohana mu gice cya mbere aduha makuru. John in chapter 1 he gives us the story. Aratubwira ngo uyu yaje ari ubugingo. He came as the word. Yaje ari ubugingo. He came as the life. Kandi ubwo bugingo ni umucyo. And the life is the word. Aratubwira ngo yaje afite ubwiza. He came with the beauty. Yaje yuzuye ubuntu. He came filled with the grace. Arangije avuga ngo kandi bimwuzuye nibyo natwe twahawe. And they said from his fullness we have all received. Yaje aje kumurikira abantu ariko abantu bari mu mwijima bo bahitamo kuba mu mwijima. He came to light those who are in the darkness, but those who are in the darkness chose to remain in darkness. Ariko we ni umucyo w'isi. But for him is the light of the world. Hallelujah. Praise be to God. Ni umucyo w'ukuri. He is the light of the truth. Ni umucyo w'ukuri. He is the light of the truth. Kuba umucyo w'ukuri niwe soko y'umucyo. To be the light of the truth is the source of truth. Niwe umurika. He is the one who shines. Niwe umurika mu buzima bwacu. He is the one who lights in our lives. Yamurika mu buzima bwacu n'imiryango yacu ikagira umucyo. And then when he lights to us and our families receive light. Umucyo uvugaho ibintu byinshi. You can speak so many things about the light. Bishop yawuvuzeho. Bishop has spoken so much about it. Ariko ibintu bitatu nshaka kuvugaho nanjye. But I want to mention like 3 things about it. Nuko aho ugeze umwijima uragenda. Where light comes, darkness ceases. Kandi nashatse gukora umwitozo wo kubara amatara ari hano kugira ngo nyageranye n'amatafari yubatse iyi nzu. I wanted to do the practice of counting the lamps that are in this building to compare it to the bricks that makes up this whole building. Ubu ngubu nubwo wazimya amatara yose, even if you switch off all the lights, ugacana agatara gatoya kamwe gusa, and then you lighten one small lamp, aho kari byamenyekana. Where that lamp can be placed, it will be known. Kuko umucyo ufite ububasha bwo kwegeza y'umwijima. Because light has the capacity to push the darkness. Umucyo ugira ububasha bwo kwegezayo umwijima. Light has the capacity to push away darkness. Umwijima kandi ni igisobanuro cy'urupfu. Darkness is also a definition of death. Umwijima ni igisobanuro cy'ubuzima bwarangiye. Darkness is a definition of ended life. Umwijima ni igisobanuro cyo kubura ibyiringiro. Darkness is a definition of losing hope. Kubera ko iyo umwijima uje abantu bose ntibamenye inzira. Because when there is darkness, people cannot trace way. Ariko Yesu yaraje kugira ngo amurikire abari mu isi maze muri we tubonemo ibyiringiro byo kubaho. But Jesus came so that he can light to those who are in the world, and in him we get hope of life. Niyo mpamvu mu buhanuzi bwa Yesaya, that is why in the prophets, in the buhanuzi bwa Yesaya igice 9 chapter 9 bwavugaga umwami uzavuka ari umukiza w'umwami, that was speaking about a great king to be born. Bavanga abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi, abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'ubupfu baviriwe n'umucyo. People who are walking in the darkness were filled with the light, and those who are walking in the shadow of death received life. Kwakira Kristo rero ni ukwakira umucyo. To receive Christ is to receive light. Nukuva mu mwijima. It is to get away from darkness. Nukuva mu rupfu. It is to get away from death. Nukuva mu buzima butagira ibyiringiro. It is to get away from life with nukuva mu buzima butamenya ejo bizagenda gute. It is to get away from the life that doesn't know the future. Jambo ry'Imana Paulo yanditse, the word of God Paul authored. Gatubwira ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe. The Bible says that but if the gospel received is covered,
n'abakorinto ba kabiri ibice bine umurongo wa gatandatu 2 Corinthians chapter 4 verse 6. gutwikiriwe abarimbuka It is covered to those who are aribo perishing, batizera those who are non-believers. ab'Imana y'iki gihe yahumiye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza bwa Kristo ari ishusho y'Imana utabatambikira. For those that the Lord has blinded for this day. Kuko tutabwiriza abantu ibyacu, For we do not speak our gospel, ahubwo tubabwiriza ibya Kristo Yesu, but rather we tell them the gospel of ari we Christ, mwami, who is the King, natwe tukaba abagaragu banyu ku bwa Yesu Kristo. and we are the servants for Lord Jesus Christ. Imana yategetse umucyo kuva uturutse mu mwijima, The Lord commanded the light to come out of darkness. niyo yaviriye mu mitima yacu He is the one that lightened in us, kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana so that he may reveal Christ's glory buri mu maso ha Yesu Kristo. that is in the image of God. Mu maso ya Yesu Kristo, In the image of Christ, ni amaso yamurika muri twebwe bikaduhesha kumenya Imana. these are the eyes that can light to us and gives us to know God. Yamurika muri twebwe imbere hakabamo umucyo w'ubugingo It bw'iteka. can illuminate within us, and there comes Iyo eternal yamuritse muri life. twebwe umwijima urahunga. When it lightens, he lightens in us, darkness ceases. Na niyo mpamvu nta bundi buryo bwo kuvana abantu mu mwijima keretse kubegereza Kristo. That is how there is no any other way of bringing people out of darkness rather than drawing them closer to Jesus. Na niyo mpamvu ari byiza ko abashumba tumenyesha abantu Kristo kurenza uko tubamenyesha twebwe ubwacu. That is why we, the pastors, we ought to tell people about Christ more than telling them about Kuko ourselves. natwe atari ku bwa Kristo ntitwamurika. Because if it was not for the case of Christ, we cannot light. Ariko uko twegera Kristo ubwiza bwo mu maso ye buzana umucyo w'Imana mu buzima bwacu. But the way we get closer to God, the glory of His gospel reveals the Christ image Niyo in mpamvu us. Petero yandika mu rwandiko rwe rwa mbere ibice 2 umurongo wa 9 That is why Peter authored in his first episode aravuga ngo muri abantu batoranijwe, that you are a chosen people, muri abatambyi b'ubwami, priests in the kingdom, muri ishyanga ryera, you are a chosen generation, muri abantu Imana yaronse, you are people God gained, kandi mwashyiriweho kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye. and for you, you are set to declare the glory Iyo of the one who called you. yabakuye mu mwijima ibashyira mu mucyo w'itangaza. He who brought you from the darkness and he placed you in the Imana light. ishimwe ko yadukuye mu mwijima ikadushyira mu mucyo wawe w'itangaza. Praise be to God that He removed us from darkness and He ushered us in the great light. Yesu rero araduhamagara nk'abantu ahaye kuba umucyo w'isi. Jesus is calling us as people He has given to be the light of Niyo God. mpamvu dukwiye kuba umucyo w'imiryango yacu, That is why we ought to be the light to our families. tukaba umucyo w'aho dutuye, We be the light in our aho neighborhoods, ducururiza, where we do the businesses from, abantu tugendana, to those who accompany us. kubera ko iyo turi kumwe na Yesu ntabwo tuzayoba inzira. Because anytime you are with Jesus, we shall not lose the way. Muri Matayo ibice 5 umurongo wa 15 In Matthew chapter 5 verses 15. ikintu cya kabiri nshaka kuvugaho nuko Yesu atubwira ngo uyu mucyo iyo umaze kwaka, The Bible says that when this light has illuminated, ntabwo dukwiye kuwuhisha, we cannot cover it. ahubwo dukwiye kuwushyira ku gitereko cyari ukamurika ukabonesha. Rather, we should put it on a lampstand. Yesu intambwe ze zose yateye mu isi nizo kugira ngo amurikire abantu. Any step that Jesus made in this world was to light to people. Ariko uzasanga ubuzima bwacu iyo tubonye umucyo wa Kristo dushaka kumva ari nka property yacu. But you find that in our lives, anytime we receive the light of Jesus, we want to own it as our own property. Twasomye muri Matayo ibice 17. We've read in Matthew chapter 17. Abigishwa batatu bagirirwa ubuntu bwo kuzamukana na Yesu ku musozi. The three disciples were blessed to ascend the mountain with Jesus. Bageze ku musozi mu ijuru bashaka kubereka ni gute ubwiza bwaho bumeze. And then when they came to the mountain in heaven, they wanted to show them how beautiful the heaven is. Bageze kuri uwo musozi batungurwa no kubona ijuru rikingutse, babona ubwiza bw'Imana buramuritse.
When they came to the mountain, they were surprised to see the glory of the light aba bantu bari shining. basanzwe babana na Yesu bagira ngo ni umuntu usanzwe gusa. They had lived with Jesus thinking that he is a normal person. Yesu yababwira ngo njyewe ndi umucyo ntibamenye ikigero cy'umucyo Yesu aricyo. Anytime Jesus would tell them that I am the light, they would not know how big or the measure of the light. Babona ijuru yakingutse, babona igicu, babona ngo umucyo mwinshi witangaza. They saw the heavens opening and they saw a big cloud, they saw a great light. Ntibabona umucyo gusa ngo haza na Eliya, haza Mose, ngo baza bambaye imyenda yera. And then they did not see only the heavens, neither did they see the cloud, but they saw Moses and Elijah, but were putting on white garments. Ijambo nusoma muri yo mirongo riravuga ngo nta mumeshi wa hano mwisi ngo wabasha kuyeza gutyo. If you read the scripture, it said that there's no one who can wash them thoroughly as they looked to be. Kwera kw'Imana ishaka kuduha nta protokole wakoresha, nta mahame wakoresha ngo ukwakire ukubone uretse Kristo ubwe niwe wakweza. The holiness of God that Jesus wants us to have, there's no any other protocol you can use minus to accept the relationship with Icyo nshaka Jesus. kubabwira rero ni umutima wa Petero. What I want to tell you is the heart of Peter. Ntabwo yabwiye Yesu ngo noneho turahishuriwe tubona umucyo w'itangaza reka twihute tujye kubwira abandi bantu umucyo twabonye. He did not say that now we have received a great light, let us go and tell it to people. Ahubwo yaravuze ngo ni ibyacu. But he only said that it belongs to us. Yavuze ngo tubace ingando. Let us make shrines. Nta mutima wo kujya kubwira abandi bigishwa. There's no any heart to go and tell other disciples. Nta mutima wo kujya kubwira abandi basize. He did not even bother to go and tell those who were. Yes, avuga rero iyo umuntu acanye itabaza ntabwo ritwikirwa, akwiye kurishira ku gitereko cyaryo rikamurika rikabona. And then Jesus said that if you lighten a lamp, you cannot put it under the basket, rather put it on a lampstand so that it illuminates others. Niyo mpamvu imyaka 20 mutangiye ikwiye kuba imyaka yo gukuraho ibintu byose twatwikirije umucyo wa Kristo kugira ngo n'abatarawubona bakire ubwo buntu twagiriwe. That is why in the past 20 years, whatever we have been covering, we have to unveil it for those who have not seen Christ to receive Christ. Hallelujah. Hallelujah. Kushika ku gitereko ukamurika. To put it on a lampstand. Icyagatatu nshaka kuvuga. The third thing I want to say. Nuko uyu mucyo utanga ubuzima. The light gives life. Uyu mucyo utanga ubuzima. This light gives life. Yaravuze ngo abariko umucyo wanyu umurikira abantu bose. He said that in the same way, let your light shine to all people. Nibabona imirimo yanyu myiza. If they see your good deeds, bahereko bahimbaze so wo mwijuru. They will glorify the Lord, the Father in heaven. Ariko mu bice 8 Yesu aravuga umurongo wa 12. In chapter 8 verses 12, Jesus says, aravuga ngo ninjye mucyo w'isi. He says, I'm the light of the world. Unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato. He who follows me shall not never walk in darkness. Ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo. But they shall have the light, the eternal life and the light. Ndashaka kugaruka kuri uyu mutima wa Yesu. I want to come back again to the heart of Jesus. Intambwe zose Yesu yateye ni intambwe zo gutanga ubuzima. All the steps Jesus made were the steps of giving life. Kuko nubwo turi kuvuga umucyo tukawumvira muri amatara tureba hano. Even though we are speaking of the light and we demonstrate it to the lamps that we are seeing. Ariko umucyo Yesu avuga ni umucyo w'ubugingo. But the light Jesus was implying is the light of the light. Kubera ko intambwe zose Yesu yateye ni intambwe zo gutanga ubugingo. Because all steps Jesus made were the steps of giving life. Yohana ibice 10 umurongo wa 10. John chapter 10 verses 10. Nihavuga ngo umujura ntazanywa n'ikindi uretse kwiba kwica no kurimbura ariko njyewe naje kugira intama zigira ubugingo ndetse zigira ubugingo bwinshi. He says that the thief enters only to steal, kill and destroy, but I came so that my sheep may receive life and life in abundance. Mu bice 8 rero aho twasomeye utangira ubona umutima wa Yesu ariko ukabonamo n'umutima w'abantu. In chapter 8 where we read earlier, you see the heart of Jesus, but you also see the heart of people. Iki gice gitangira bazanye umugore wafashwa sambana. In the beginning of this scripture, they had brought a woman who was called uyu mugore bamuzanira Yesu.
They brought this woman to Jesus. kandi ikibazo bari bafite cyari icyo kumenya icyo abivugaho niba abemera bakamutera amabuye. And they wanted to know if Jesus would permit them to stone this woman. Ariko umutima wa Yesu si uwo kwica abanyabyaha n'uwo kubakiza. But the heart of Jesus is not to kill the sinners, it's to save them. Umutima wa Yesu utandukanye n'itsinda ry'abagabo rizanye umuntu n'amabuye. The heart of Jesus is contrary to the heart of these men bringing an adulterous woman kandi with impamvu stones. bamuzanye ntabwo baje kumubwira ngo kuba umunyembabazi wamubabariye, baje kumubwira ngo urabivugaho iki tubone kumwica. They did not come to say that you're a man of mercy, please extend mercy, forgive her. They rather wanted the confirmation so that they can stone her. Iyo Yesu rero avuze ngo mu mucyo w'isi ari kuvuga ngo mushyire amabuye hasi. When Jesus says that you're the light of the world, he simply means that put down the stones. Kubera ko nabahamagariye kugira ngo abari mu byaha bacire. So because I called you for those who were in sins to be delivered. Nukomeza gusoma muri ibyo bice 9 urahabona undi mutima w'abantu. If you continue to read in chapter 9, you shall also see the heart of men. Aba kandi ntimugiye ngo n'abantu bihannye ejo n'abigishwa ba Yesu. Don't think that these are people who are recent converts, but they are disciples of Jesus. Bari babonye umuntu wavutse ari impumyi. They had seen a blind man. Baramubaza bati mwigisha. They said, Rabbi, ninde wakoze icyaha? Who sinned? N'uyu cyangwa n'ababyeyi be? Is this man or his parents? Umutima w'abantu ni wo gushaka impamvu. Now, the heart of the people is to look for the excuse. Umutima w'abantu ntuhangayikishijwe n'ingo ziri gusenyuka ahubwo bari muri research. Now, the heart of men is not burdened of the families and the marriages are being broken, but rather than barabizi ko Yesu yahumura. These people, they are sure that Jesus can bring sight to the barabizi ko blind. Yesu yakiza. They know that Jesus can heal. Ariko ikibago Yesu kubwira Yesu ngo n'uyu mukize, ikibago ni ukuvuga ngo ninde kibazo. But what is burdening them is not to ask Jesus to heal the blind man, but they are asking what is the issue. Amasengesho twasenze mu myaka 20 ishize yo gushaka kumenya ngo ninde kibazo tuyahindure tubwire Yesu ngo tutitaye ku kibazo wamukiza. And then the prayers have been praying for the past 20 years, saying that who is the issue? What is the issue? We should rather change the prayer and say, minus knowing the issue, we know that you're the healer and the savior. Tutitaye kuri nyirabayazana wamukiza. Minus looking at the root cause, we know that you can save him. Yes, yavuze ngo mu mucyo w'isi. When Jesus says that you're the light of the world, umutima w'isi n'ukwica ariko umutima wa Kristo n'ugutanga ubuzima. He knows that the heart of the world is to kill, but the heart of Jesus it is to give life. Umutima w'isi n'ukwambika abantu busa n'ukubakoza isoni n'ukubazana imbere ya Yesu ngo uyu we n'umunyabyaha ariko umutima wa Yesu n'ukumubwira ngo ubaye muzima. The heart of the world it is to uncover people, to make them naked, but the heart of Jesus it is to say you receive life. Muri Matayo 9 in Matthew chapter 9 harimo inkuru imwe igihe cyose iyo nyisomye umutima w'abantu urambabaza. Every time I read this story I get sad because of the heart of men. Ni 18 he ku murongo 28. Chapter 8 from verses 28. Iki gihe yarahuye n'abantu barwaye abadayimoni. Jesus had met people who were possessed, demon possessed. Uwo murongo 28 wavuga ngo amaze gufata hakurya mu gihugu cy'abagadaleni ahura n'abantu babiri batewe n'abadayimoni bava mu mva. Barabasazi cyane bituma ari nta watinyuka kunyura muri iyo nzira. Verse 28 says, when Jesus arrived on the other side of the lake in the country of the Gadarenes, 2 men who were demon possessed came from among the tombs to meet him. They were so violent that nobody could travel on that road. Ntabwo nshaka gusoma iyi nkuru yose kuko mwagiye muyisoma. I don't want to read the entire scripture because you have read the passage. Ariko ikintu gikomeye nuko Yesu we anyuze kuri iyi nzira yari azi ko hari abantu bagowe.
But Jesus knew it very well that when he was passing this roadside, there were people who were struggling. kandi yari azi ko presence ye gusa ibangamira abadayimoni. And he knew that only his presence will torment the demons. Yari azi ko ntabwo akeneye kubirukana ahubwo niyo ahageze gusa abadayimoni bamenya ko umucyo wahageze. He knew it very well. He was sure that he does not need to pray. He could not pray for them, but only his presence would make the demons to cease. Iyi minsi ikwiye kuba iminsi yo kwisuzuma impamvu utuye muri karitsiye umazemo imyaka 10 kandi ari karitsiye y'ababandi. This season should be a season of examining yourself, that if you're in the residential area you are in, you have spent there 10 years, but it's full of bandits. Dukwiye kwisuzuma tukibaza ngo ariko kuki city light iri hano kandi iyo uzengurutse hano nijoro usanga indaya, usanga basinze, usanga batagifite ubuzima bagenda biyongera. Aho Yesu ageze abadayimoni bamenya ko hari izindi mbaraga zahageze. We should examine ourselves and say city light is this neighborhood, but when you go around this area you find that there are more prostitutes, a number of drunkenness, and a number of people who are addicted are increasing. Yet where Jesus comes, life comes in. Mu 32 arabasubiza ati nimugende, babavamo baragenda bajya muri izo ngurube, umugana wose wirukira ku gacuri, zisuka mu nyanja zipfira mu mazi, abungeri bazo barahunga, binjiye mu mudugudu bavuga ibyo babonye byose n'ibyabari batewe n'abadayimoni. Abo muri uwo mudugudu bose bajya gusanganira Yesu, bamubonye baramwinginga ngo ave mu gihugu cyabo. Verse 32 says, Then he said to the demons, Go away. And they came out and went into the pigs. The whole herd rushed down the cliff into the lake and drowned. Those who tended the pigs ran into the city and told everything that had happened to the demon-possessed men. Then the whole city came out and met Jesus. When they saw him, they pleaded with him to leave their region. Ikintu kijya kintangaza muri inkuru niho hantu ntambere nabonye abantu bakora inama yo kwirukana Yesu. What amazes me in this story, it is the first scene we see people asking Jesus to go. Ariko impamvu birukanye Yesu suko bayobewe ko hari abantu yakijije, ahubwo ikibazo kuri bo ni ibyagiye. But the issue is not that they did not know that Jesus had rescued and delivered this man, but the issue is what had gone. Kuba umucyo rero, it's not about the cost, it's about the life of people. Kuba umucyo ntago bijyanye n'ikiguzi ubitanga, ahubwo n'ubuzima buvamo. Kuba umucyo ntabwo dukwiye kubirebera mu cyadusabye ngo dutange, ahubwo dukwiye kubirebera mu bo Yesu ashaka ko bakira. Being the light is not the cost that we are giving, but we should measure it in the lives that Jesus is saving. Urabona mu myumvire y'abigishwa igihe cyose barebera iby'ubwami n'umurimo Yesu abaha, bakabirebera mu byo Yesu abaha no mu kiguzi. In the perception of the disciples, they always had this perseverance of saying that what is Jesus giving us and what are we gaining even though we are doing the ministry. Urabona abigishwa, urabona Petero abwira Yesu ngo nkatwe twasize ibyacu. You remember when Peter was asking Jesus that we who left our things and our belongings. Kandi uyu uri kuvuga yasize inshundura. And this one who is saying he left the nets. Ariko ari kubwira wasize ijuru ryose. But he is telling to the one who left the heavens aje gushaka abatunzwe n'inshundura, to come and seek for those who were surviving on the nets. Ari kubwira uwasize abamwunamira bamupfukamira aje gushaka abari mu mwijima. He is speaking to the one who left the angels, the cherubims who were worshiping him, and came to see those who were perishing. Iyi myaka 20 rero ikwiye kuduha umutima wo gutera intambwe ndende dushaka abazimiye kurenza uko tubara ikiguzi twashizemo, kuko ntabwo cyahura n'ibyo Kristo yatanze. These 20 years we should now make a further step, a bigger step of seeing those who can come to Jesus more than seeing what it has costed us for the past 20 years. Intambwe zose Yesu yateye, all the steps Jesus made, no gushaka abantu bakeneye ubu buzima. It is to seek those who needed life. Ariko bagoswe n'imyumvire n'imitekerereze y'abantu iri mu mwijima, nubwo ari abantu yabwiye ngo mu mucyo w'isi, igihe cyose imitekerereze yabo niyo kubwira Yesu ngo ibyo ukoze ntabwo ari byo.
But they were surrounded. They had a mindset of telling Jesus, what you have done is costly, though Jesus would have delivered and saved people. In Luke chapter 19, there is another man Jesus encountered. The Bible says that this man was a chief tax collector. The Bible records him to be rich. This man, even though he's short, but he's among the men I like in the Bible. And then I always imagine if any opportunity arises to speak with people who have ever lived, I would also happen to have a chance and speak to Zacchaeus. Every time I think about Zacchaeus, I wonder about one person. I wonder about a person who told Zacchaeus about Jesus. Because the Bible says that he wanted to see Jesus and he wanted to see his face. What shows that Zacchaeus yielded to see Jesus are all the steps that he took. The Bible says that when he came under the tree, the place was crowded. And he couldn't be able to see Jesus. And then he did something so special that I wonder who had told Zacchaeus about Jesus. I wonder who had told Zacchaeus about Jesus that made him to climb a tree. Not considering that he was a tax collector, neither considering his richness, but he had a passion to see Jesus. Now, not considering his great name, his fame about the people who are crowded there. The curiosity and the thirstiness that he had for Jesus that made him to climb the tree. Generation tugezemo kuko dushimira Imana ko igihugu cyacu abantu bakomeye bagenda biyongera. We are happy that in this generation, mainly in our country, the number of employed people, the statistics are increasing. Nimugire ngo abantu tubwango ni mupfukame tubasenge, ni mupfukame dusenge ngo bapfukame batabitekerejeho karindwi, nimugire ngo ni benshi. Don't think that the people we ask them, please kneel down so that we pray for you. A big number is for those who first think at least 7 times. Because firstly they say that I am a chief tax collector. They think that they are rich. They will think about their name. Ariko Zakayo ntabwo yatinze kuri ibyo, yari afite inyota yo kubona Yesu. But Zacchaeus did not pay attention to all this, but he rather had a thirstiness to see Jesus. Nuko Yesu ahantu hose ageze hari umuntu umushaka arabimenya. And then another thing is that anytime Jesus would come in a place where someone yearned to see him, Jesus would know it. Yesu ageze munsi ya cya giti, when Jesus came under the tree, ntabwo ari Zakayo wamuhamagaye. It's not Zacchaeus who called Jesus. Ahubwo Yesu yarebye hejuru. But Jesus looked up. Mu bintu nakundiye Yesu nubwo ari umwami, ni umwami kubwo gushaka abantu wareba no hejuru. What I loved about Jesus, yes, he's a king to seek people, but who can also look up in the ikindi nkundira Yesu nuko abantu bose arabazi n'amazina yabo. But another thing I love about Jesus is that he knows all people in the names. Ntabwo arebye mu giti ngo avuge ngo yewe muntu, ahubwo yaravuze ngo Zakayo. He did not see in the tree and say so and so come down, but he called in the name Zacchaeus. Atururuka kuko uyu munsi ndarari wawe. Come down because tonight I shall spend a night in your home. Yabonye inyota ya Zakayo kurira igiti. He saw the thirstiness, the passion of Zacchaeus. Abona ntakwiye kumureba gusa. And he could not only look at him. Abona akwiye no kugera mu rugo rwe. But he also wanted to stay in his home.
ageze mu rugo rwe, when he came to his home, ibintu bikubwira ko umucyo wageze mu buzima bwawe, what shows that the light has come in your home, utangira kukwereka ibibi byawe. it begins to show the bad things. Ntabwo Yesu yabwiye Zakayo ti Zakayo warambuye, Zakayo wakoze ibingibi, ariko uyu mucyo wageze iwawe. Jesus did not tell Zacchaeus that you have cheated, you have taken things, you have robbed things, but when the light comes to your home, ntabwo gusiga ukuri. it will never cause you to remain the same. Ni Zakayo ubwo wahise ubwira Yesu, immediately Zacchaeus himself told Jesus, yaramubwiye ngo nubwo wageze iwanje, he said that even though you have come to my home, ariko umenye ko ngiye ndi igisambo, get to know that I have grumbled people. umenye ko ngewe nambuye abantu, get to know that I have betrayed people. atari kubwo wageze iwanje ndahindutse. But though I cheated, but tonight I'm going to kubera ko change. twavuze ngo uyu mucyo iyo umuritse umwijima urahunga. We said earlier that when the light comes, the darkness ceases. ariko umva umutima w'abantu abari bari hanze bo ntabwo bazi akazi k'umucyo, bari kuvuga ngo bigenze gute ngajye mu munyabyaha. Now imagine the heart of people, those who are outside, they began grumbling and saying that how dare can the light come to a sinner? ariko Yesu akaza arimo ari gukiza. But Jesus was giving salvation to them. ndasengera itorero ngo rihaguruke, kuko Yesu adukeneye ahantu hose abantu bari mu mwijima kugira ngo tumurikire iyi si. I pray that the church should rise because Jesus needs us to illuminate to the world. ndashaka gusoreza ku kintu kimwe, I want to conclude by one thing, kandi iki kintu kiri mu mbaraga z'umucyo. and then this is engraved in the power of the light. iki ni ubutumwa itorero Yesu ashaka ko twumva. This is the gospel Jesus wants us to hear. ni ugutsinda umwuka, imitekerereze itubwira ngo twarujuje. It is to defeat the mindset that causes us to settle. Enough mentality. Kumva yuko tugeze ahahagije. umwuka utubwira ngo ndibona ko tumaze kuzura. The spirit that tells us that we are already settled, we are enough. Yesu ari kubwira abantu bakeya bakiri mu mujyi umwe ndetse w'icyaro, ariko avuga ati mwebwe muri umucyo w'isi yose. Jesus is turning to addressing a few number of people who are in one neighborhood, a village, and telling them that you are the light to the world. umwaka ushize Last year, turi gutegura gahunda z'uyu mwaka, as we are doing the action plan for this year, ndi kureba kwa ADEPR yageze mu matora arenga 3,000. looking that ADEPR, the Pentecostal Church, is now recorded to be 3,000 plus churches. abakristo barenga 3,000,000. Believers who are more than 3 million. Yesu yavuganye nanjye. Jesus spoke to me. arambwira ngo itorero mu Rwanda rikwiye kwifata nk'itangiye. Jesus said to me that the church in Rwanda ought to think that it has just started. kubera ko haracyari benshi cyane batarajya mu bwami bwa Kristo. Because there is a big number of people who have not yet come to the kingdom iki of God. gihugu kiracyarimwe abanyabyaha benshi bakiri mu mwijima. This country still has so many sinners who are iyi in the si darkness. iyi Afurika yacu ibi byose mubona bigose nuko itorero ryagize ngo twarujuje. What is happening in Africa, what is happening in Rwanda, it is because the church thinks that it is ariko enough. itorero ntabwo ari impamvu yacu, itorero ni impamvu ya Kristo. But the church is not our own reason, but the church is the kandi uyu reason, Yesu the muri purpose Matayo of Christ. 28 aduhagurutsa yaravuze ngo nimugende, ashaka ko tugera ku muntu wese. And Jesus, when he gave us the greatest commission in Matthew chapter 28, he asked us to go and reach everyone. muri Luka ibice 15 In Luke chapter 15, agaruka ku zindi nkuru eshatu ngiye gusorezaho. he speaks about three things that I'm going to say. izo nkuru eshatu, imwe niyo umuntu wari ufite intama 100 aza kuburamwo imwe, arangije ngasiga 99 ngajya gushaka iyo ngiyo mu bihanamanga. He speaks about the parable of a person who had 100 sheep and he lost one, and then he left the 99. He went in the valleys and in the swamps to look for the one that was lost. ajya kuyishaka mu bihanamanga. He went in the valleys to look for the lost sheep.
umurongo wa 4 bavuga ngo ninde muri mwe waba ufite intama 100 akazimiza imwe muri zo ntisige izindi 99 mu gasozi akajya gushaka yazimiye kugeza ahari buyibonere iyo ayibonye ayiterura ku bitugu yishimye yagera mu rugo agahamagara inshuti ze n'abaturanyi be akababwira ati twishimane kuko nabonye intama yanjye yari yazimiye. Verse 4 says, suppose someone among you had 100 sheep and lost one of them. Wouldn't he leave the other 99 in the pasture and search for the lost one until he finds it? And when he finds it, he is thrilled and places it on his shoulders. When he arrives home, he calls together his friends and neighbors, saying to them, celebrate with me because I found my lost sheep. Umutima wa Yesu ni umutima ubasha kujya mu misozi ugiye gushaka imwe. The heart of Jesus is the heart that goes to the mountains going to look for the lost one. Niyo mpamvu ubwami bw'Imana mu byo Yesu yitaho yita no ku mubare. That is why in the kingdom of God, what Jesus minds, he is mindful about the numbers. Rero iyo twamaze kugira itorero hano tukabona kuzuye hari igihe abantu batangira kumva dukwiye kwinjoyinga nka Petero tugaca ingando. Now, anytime we have a big number, we are celebrating that we have accomplished so many things. People think that we should be in a comfort zone, thinking that it's enough, and we begin to say that let's encamp here like Peter. Ariko mu bwami bw'Imana turacyari gutangira. But in the kingdom of God, we are still starting afresh. Iyo tumaze kugira abaririmbyi baririmba neza nka Aime, tukagira abacuranzi bacuranga neza nka ba Chance, dutangira kugira ngo twarujuje. Anytime we have the prominent singers like Aime, we have like the prominent singers, the composers like Ben and Chance, we think that we are in the comfort zone so that we can settle. Ariko Paulo yandikira Efeso avuga ndabasengera mwebwe nk'abizera ngo muhishurirwe mumenye ubwiza bw'Imana uko bungana nibugira akagero mumenye iby'ibiki yabera mumenye n'imbaraga zayo zitagira akagero zitabarika. But Paul, author to Ephesians, they say that I plead and I pray for you so that you may know the power of the Lord and you may get to know what he has kept for the believers and for his richness and his glory. How I pray you may get a revelation of his beauty. You have good singers. I also love them. I love Pastor Ben and I love Emmaus as well. And they really sing well. You have good instrument players, but how if you happen to see the best they play in heaven? If you happen to see the vocals that happen within the angels, here you have so beautiful people, so handsome people, but I pray if you get the revelation of how beautiful the heaven is. That mentality of thinking that it is enough being in a comfort zone, I pray that you may quit that and think that we are starting afresh. The reason is only one, that there are so many thousand that Jesus needs us to go and do the outreach to. Yesu kandi muri iki gice avuga ku mugore watakaje igice cy'ifeza mu bice 10 yari afite. And then Jesus also speaks of a woman who lost a coin among the 10 coins she had. Umurongo wa 8 aravuga ngo cyangwa umugore waba ufite ibice 10 by'ifeza yaburamo kimwe ntiyakongeza itabaza agakubura mu nzu akagira umwete wo gushaka kugeza ahakibonera. Verses 8 says, oh, what woman, if she owns 10 silver coins and loses one of them, won't light a lamp and sweep the house, searching her home carefully until she finds it? This is the heart of Jesus.
Do you know why? bariya abantu bose tubona tukabacaho ukavuga ati ariko mana yanjye aka gace kamaze kuzuramo inda yawe uzi ko umuntu atakibona hanyura. You know, like in the neighborhoods where we pass by and then say that this area is filled with prostitutes, no one can even get where to step. Buri muntu wese muri bo Yesu yaramwishyuriye. Jesus paid it all to those. Yesu yaramwishyuriye. Jesus paid it all kandi to yavuze those. ngo muri umucyo nuko ashaka gufatanya nawe kugira ngo uwo muntu tumuzane mu bwami bwa data. And when he says that you're the light, it's because he wants you to partner with him and we bring that person to the kingdom of ikibazo God. nuko wumva ubaye innoyed wo wumva agukabirije naho kumusengera aho gukimuka muri yo quartier bati ngiye gushaka ahantu runo gusaku butari. But the issue is that you get pissed off, you get annoyed, you feel agitated, and then you say, I would rather shift and go to another neighborhood. Umwami Yesu muri iyi minsi twitegura kwizihiza imyaka 20 n'imyaka yindi dutangiye aduhishurire kandi aduha umutima we. May Jesus give us his heart in these 20 years we have been in, and for the rest of the time we are beginning afresh. Aduha umutima we. May he give us his heart. Haracyari byinshi ashaka kuduha. There are so many things he has in haracyari store byinshi for ashaka us. gukora mu buzima bwacu. He has so much in the store for our lives. Ibintu byose twebwe tumaze kugira burya birabarika. It is numbered. Whatever we own, whatever we had, it can be numbered. Ariko ibyo Yesu afite ntibibarika. But what Jesus has is uncountable. It's burya countless. n'imbaraga tumaze kugira ubwazo zirabarika. Even the strength and the power we have, it can be ariko Pawulo aravuga counted. ngo mu ishurirwa imbaraga z'Imana zitagira akagero izi hamwebwe abizeye za zindi yakoresheje ubwo yazuraga Yesu Kristo mu bapfuye. But Paul said that so that you may receive and then you get a revelation of his power and the power that resurrected him from the dead. Ndabasengera ngo imyaka mutangiye ibabera imyaka yo kwaguka yo kwiyongera kwaguka tukajya mu bwinshi tukagira no kubandi ariko natwe abicaye tukamenya ko tukiri abana batangira dukeneye gukura dukeneye kwakira ibindi Yesu atubikiye. I pray for you that in the 20 years you're celebrating, may you get, I pray that you may increase in numbers, may you multiply. But for us who are seated here, let's get to know that we are young babies that are starting afresh. Hari abantu bakuye mu cyaro murabyibuka ducana twa dutara tumeze nk'udutadoa. For those who grew up in up country, you know the lamps that we used to light in. Lanterns. Kaba ari gato cyane. It's really small. Kaba kamurika ahantu hato cyane. And it's bringing the light in a small space. Ibintu bibabaje rero ni uburyo Yesu ari umucyo umurikira ijuru ryose ariko twebwe twamara kwakira umucyo ungana nako gatadowa tukakiziringaho tukavuga ngo harakeye we ntabwo haracya kubera ko hari ubundi bwiza Yesu ashaka ko twakira. It is absurd that if Jesus lights illuminates the whole heavens, but for us who are only lightening as a lantern, we think that is enough, yet there is enough space that we should take the light to. Kandi iyo tuvuze kwakira uyu mucyo kwakira Yesu ni ukwakira ibiva mu ijuru. And when it's said to receive Jesus, to receive the light, is to receive what comes from heaven. Ni ukwakira ibintu busanzwe bidakorerwa hano mu isi. It's to receive the divine, what does not happen here on earth. Ni ukwakira ibintu isi datunze. It is to receive what the earth does not hold. Ni ukwakira ibintu isi taduha. It is to receive what the earth cannot give us. Ni ukwakira umunezero utaba mu isi. It is to receive the joy that we cannot get from the Nukwakira world. amahoro ubusanzwe ubwacu tutakibonera. It is to receive the peace that one of a kind that we cannot give to ourselves. Nukwakira imigisha iri mu bumana. It is to receive the divine blessings. Na niyo mpamvu Pawulo yandikira Abefeso mu gice cya mbere ababwira ngo erega Imana yafashe imigisha yose yo mu buryo bw'umwuka yishyira muri Yesu irangije iramuduha. That is why when Paul was authoring to Ephesians, he said that he took all the blessings of the Lord and he placed them in the Lord Jesus and he gave him to us. Kwakira Yesu rero ni ukwakira imigisha yose yo mu buryo bw'Imana. To receive Jesus is to receive all the divine Yo blessings. twakira imigisha yo mu buryo bw'Imana twakira umucyo mwinshi w'itangaza. Anytime we receive the blessings of the Lord or the light of the Lord, we are receiving a great sengera light. abagabo bari hano ngo mwakire uyu mucyo wa Kristo kuko azamurikira ingo zanyu.
That is why I prayed to the men who are here to receive the light, because Jesus is going to lighten to the world. azamurikira imiryango yanyu, He will lighten to your families. azamurikira abana banyu, He will illuminate your children. azamurikira ubuzima bwanyu. He will illuminate your lives. Ariko ndasoza mbabwira ngo hari ibyo mu ijuru dukwiye kwakira muri uwo mucyo. But I conclude, I say that there are heavenly things we ought to receive from that Uyu light. mucyo uko tugenda tuwakira bigenda byiyongera, The way we receive the light, it continually increases. bigenda byiyongera. It increases and multiplies. Umunezero wacu uriyongera. The joy overflows. Niyo mpamvu Dawidi avuga ngo bagenda bagwiza imbaraga. That is why David says that they renew their strength. Ibyiringiro byacu biriyongera. Our hope also Urukundo renews. rwacu ruriyongera. Our love also gets to be renewed. Ishaka ryo kuvuga ubutumwa bwiza ririyongera. The zeal and the passion to speak the gospel increases as well. Ishaka ryo kwitanga ku bwa bene data ririyongera. The passion to sacrifice, to serve others Kubera increases. ko ibyo Yesu akora ntabwo ari uguteranya, ahubwo igihe cyose agenda kuba ibyo aduha. Because what Jesus does, he does not add, he doesn't do a summation, he rather multiplies. Ariko uyu mwuka wo kumva ko twagezeyo umeze nk'uburyo umuntu ajya kuvoma mu nyanja akagenda atwaye ikivomesho kingana n'aka gakarito, yacyuzuza yakikorera akavuga ngo nabujuje. But the spirit, the mindset of being in a comfort zone, thinking that it's enough, it can be compared to a person who goes to a river or a lake, carries a small pot, and then after fetching the water, you think it is Haracyari full. byinshi byo kuvoma muri Yesu. There are so Burya many ikibazo things to fetch. nuko wagiye utwaye akantu gato. There's so many things to fetch from Jesus. The issue is that you took a small can. Iyi myaka mutangiye ndagusengera ngo nawe wakire ubwiza bwinshi biri mu rukundo rwa Kristo. I pray for you for the new season that you are being ushered in, for you also to receive the good things from the glory of the Petero Lord. aravuga mu rwandiko rwe rwa kabiri igice cya mbere, 2 Peter chapter 1 verses 2. aravuga ngo ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose, So that you may be encouraged in all, kwizera mukongereho ingeso nziza, may you add, on top of faith, add on the kindness, ingeso good deeds, nziza muzongereho kumenya, add on understanding, kumenya mukongereho kwirinda, and may you also understand kwirinda self-restraint. mukongereho kwihangana, May you add on perseverance, kwihangana mukongereho kubaha Imana, and then you add reverence to God, kubaha Imana mukongereho gukunda bene data, and then also loving one gukunda another, bene data mukongereho urukundo. and also add love to that. Kuko ibyo niba muri mwe bikabagwiramo, Because if all these abide in you, bizatuma mutaba nyabute you shall not be weak and meek, cyangwa ingumba ku byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. or barren to know the things of our Lord Jesus Kandi Christ. rero utagira ibyo aba ari impumyi, And he who does not have all the above is ireba blind, ibiri hafi gusa, the one who sees what is near, akibagirwa yuko yejejwe ibyaha bye bya kera. and they forget that they were cleansed by the former Nicyo sins. gituma bene data mukwiriye kurushaho kugira umwete That is why you ought to be vigorous, wo gukomeza guhamagarwa no gutoranywa kwanyu, to continue your calling and your set apart. kuko nimukora ibyo ntabwo muzasitara na hato, Because if you do that, you shall never stumble. ahubwo bizabaha rwose kwinjira mu bwami butazahanguka bwa Yesu Kristo, ariwe mwami n'umukiza wacu. Rather, it shall cause you to be ushered in the kingdom of our Lord Jesus, who is our Savior and King. Mujejuru dusenga Imana. Rise up your feet and we pray. Iyi myaka ndetse na kino cyumweru Imana iraguhamagara ikubwira ngo erega nubwo ugira ngo haraho wageze biracyari bike, ahubwo asama akanwa kawe yongera kuzuze, rambura ibiganza byawe, hari ibyo Yesu ashaka kuzuza mu buzima bwawe, ashaka kuzuza mu itorero. Yes, in these 20 years and this whole week, you think that it's enough. But Jesus is calling you and asking you to open wide your mouth so that he can fill you again. Nubwo ugira ngo hari abantu twagezeho, ariko hari benshi bakiri mu mwijima, Yesu araduhamagara nk'itorero ngo duhaguruke, kubera ko abaguye bari hafi ndetse abari mu mwijima baratuzengurutse. Yes, you might think that you have impacted the community in terms of evangelism, but Jesus is saying there is a big number of people who are still in darkness. Ukumwegera uragenda usa nawe.
the more you draw closer, you Umuririmbyi yaravuze ngo liken nutumbira him. Yesu ngo uzasa nawe. The singer said that if you focus on him, Ngo you look like bose him. bazamenya kubana nawe. They will all know that you live with him. Bazareka ubugome bwabo bitabe Yesu. They shall leave their wickedness and they shall Kubana na come Yesu, unto Jesus. tukegera Yesu bizatuma n'abandi bahinduka. To be with Jesus and to have an intimate relationship with him shall cause others to change. Tugiye gusenga. We're about to pray. Tugiye guhamagara umushumba mukuru w'iritorero We are going to call upon Bishop kugira ngo azadufashe muri umwanya wo gusenga. to usher us in a time of prayer. Oh Yesu Kristo ashimwe. Praise be to Jesus. Ntabwo bisaba kumaze igihe kinini cyane wakiriye Yesu, n'uwamwakiriye ejo yatera intambwe yo kujya kubwira abandi bya Yesu. It does not depend on how long you have been in Christianity. Even though you got born again yesterday, you can do an outreach. Muri to Yohana the ibice people. bine hari umugore umwe wahuye na Yesu ku iriba ku manywa y'ihangu. Yesu akoze ku buzima bwe, uwo mwanya ahita agenda ajya ku musozi abwira abandi bantu ngo nimuze murebe nahuye na Mesiya. In John chapter 4, verse 1, encountered Jesus at the river, and then in one single minute she turned and went in the whole village and saying that how I pray that you come and see that I have made with Ndashaka Messiah. kuguhamagara nkubwira ngo ntabwo ari impamvu yo kwicara hano nubwo ari heza, ariko Yesu araguhamagara kubwira ngo jya kubwira abandi ibya Mesiya. Jesus is not calling you only to sit here and be comfortable, but he's also calling you to go and do outreach. You tell them about Messiah. Mu minsi ishize mperutse guhura n'umwana w'imyaka nka 24. Recently, I met a young person like aged 44. Yashaka ko musengera. They wanted me to pray for them. Icyifuzo rafite cyankoze ku mutima. And they had a prayer request that touched my heart. Bishop yaje aje afite liste y'abantu.